Shalom shalom nshuti z'umusaraba ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze nanone mu kiganiro Impamba Nshya TV. Ikiganiro cy'ubuzima turakomeje nanone nk'ibisanzwe, aho tubagezaho byinshi bizagufasha kandi bizakurengera mu gihe uhuye n'ibibazo by'uburwayi busanzwe cyangwa ubw'amarozi. Uyu munsi wa none rero nkuzaniye inkuru nziza, nkuzaniye umuti mwiza ugufasha ku bantu benshi banyandikiye bansaba ngo mbagezeho umuti wabafasha mu gihe barwaye umutwe udakira, umutwe w'uruhande rumwe cyangwa umutwe usa n'umutwe w'amarogano, umutwe wananiranye. Uyu munsi nje kuguha umuti mwiza urabugufasha kandi ukagera ku gisubizo cyawe. Gusuhuza wowe ukunda kudukurikira, gusuhuza wowe ubana natwe umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu, wowe ukurikirana ibiganiro byacu, nguhaye ikaze nanone mu kiganiro cy'ubuzima. Nk'ibisanzwe rero ndagutuma ujye kunshakira ibi bikurikira, hanyuma ubundi dukore umuti wacu wa none. Uragenda ku kibonobono ushaka imbuto z'ikibonobono, hanyuma numara kuzibona wahire imbuto nyinshi, nurangiza uze uzisekure, numara kuzisekura neza, umaze kuzinoza neza, uziteke mu safuriya upfundikire maze bibire. Uko bibira ugende ufata hejuru kuri ya mazi yabize, ugenda ufataho amavuta, birabyara amavuta, hanyuma ayo mavuta niyo ugenda uvanaho hejuru uyashyira mu kantu keza, hanyuma ubundi turaza kuyifashisha dukora umuti wacu wa none. Ikindi uri bushake, urashaka ivu ryo mu mbabura cyangwa mu mashyiga, hanyuma ubundi uriyungurure neza, numara kuriyungurura neza kaba agafu kanoze, hanyuma ukazane nako ubundi dukore umuti wacu. Umuti wacu rero turi bukore, urafata ya mavuta amaze kubona yaturutse mu mbuto z'ikibonobono, hanyuma ufate ikiyiko kimwe cy'ivu, ivu ryiza, ivu riyunguruye neza ku buryo akayunguruzo karaba ari akayunguruzo gatoya, ku buryo ari ivu riyunguruye mu buryo bwiza. Hanyuma nurangiza ufata ikiyiko kimwe ukivange muri ya mavuta twayunguruye, amavuta yaturutse mu kibonobono. Nurangiza ubivange neza, numara kubivanga neza ubishyire mu kantu keza, hanyuma ibi uzajya ubikoresha igihe ku muntu urwaye umutwe udakira, umutwe w'umurogano, umutwe w'uruhande rumwe, ku muntu ufite ikibazo cyo kuribwa umutwe cyangwa kuribwa mu ngingo. Uyu muti mwiza uragufasha ku muntu ufite ikibazo cyo kuribwa mu mutwe, kuribwa ku mutwe ndetse no mu ngingo. Abantu bafite ibibazo byo mu ngingo, nkurangiye uyu muti ukoreshe neza, hanyuma ubundi ugufashe ukire byihuse, ukire mu minsi 2 uraba umeze neza, ukire ako kanya. Nuwushyira ku muntu urwaye umutwe urahita ugenda, nimba ari umutwe woherejwe n'abadayimoni, ari imyuka mibi yaguteye umutwe, ndakubwiza ukuri uwo mutwe urahita ukira. Nawe umaze igihe kinini urwaye umutwe, ufite umutwe, ndakubwiza ukuri urahita ukira. Hari ukuntu bakoherereza umutwe ukarwara umutwe ku buryo ujya kwa muganga ugasanga ni ibibazo bikomeye, bagatangira bakubwira ngo ni stroke, ibipimo ndetse by'umuvuduko bikazamuka. Ndakubwiza ukuri nukoresha umuti, umuvuduko wawe urajya ku gipimo, hanyuma uyu muti ugufashe ukire umutwe, ukire ibibazo byose by'umutwe.
Ndaguhaye umuti rero, nguhaye umuti mwiza, nguhaye umuti uragufasha kandi byihuse, ugufasha mu buryo utatekerezaga, urahita ukira nanone uyu munsi. Kandi nawe wawifashisha wowe ufite ikibazo cyo kubabara mu ngingo, nawe wawifashisha hanyuma ubundi ugakira ikibazo cyo kubabara mu ngingo, uburibwe bwo mu ngingo nawe urakira. Murakoze rero, ikiganiro cy'ubuzima uyu munsi twari tubafitiye nicyo, ikiganiro nakagaruka mu biganiro byacu bindi biri kuri hano ku Mpambaca TV, ujye ukurikira usubire inyuma urebe ibindi bizagufasha kuko dufite imiti myinshi hano ku Mpambaca TV, hanyuma nawe ukurikire maze wivure ube muzima. Murakoze rero, mugire ibihe byiza, ikiganiro cy'ubuzima nakagaruka, nizere ko abanyandikiye n'abandi bose bansabye uyu muti, ku bantu bafite ibyo bibazo by'uburibwe bw'umutwe ndetse n'uburibwe bwo mu ngingo, nguhaye umuti mwiza ukoreshe, hanyuma umbwire muri komanteri, umbwire uko wabibonye kandi ubyihutishe kubikora kugira ngo bigufashe kandi ukire uburwayi bwawe bwa buri munsi wahoze umbwira wowe wanyandikiye ubimbaza. Ngaho bikore rero kandi ubikore usenga Imana, bikore usenga Imana, hanyuma ubundi urebe ineza y'Imana no kugira neza, hanyuma ubundi ushima Imana yo yaguhuje n'Impambaca TV. Murakoze rero, ikiganiro nakagaruka, Imana ibarinde kandi bishimire. Shalom shalom, nshuti z'umusaraba.